umwanya ndaza kuvuga mu nyuma ariko bamba babiri bavuga mu buvandimwe kuko hari impamvu n'aba bose bamuvuze hari byinshi batazi yewe yari umuvandimwe wanjye ukurikira ku mugongo twarabyirukanye bakomeje kuvuga nge nibuka ibindi bintu igihe twarwanye kamukubita data akaza akakubita kugeza umunsi umwe ambwiraga ko nkakubitira umwana yageraga imbaraga akazaga amurusha kandi nageraga n'amahane akagarwana umunsi arankubita aranambwira ngo ucukire ngo ntugasubize ko nkubitira umwana kuko yasaga nk'uwamutetekereje cyane kuruta abandi bombi n'uyu mukobwa wavuze bwa mbere ni nk'abo bari abatoni cyane iwacu abandi bo twagiye atureba ukundi ndizeye rero ndizeye twazaga tuva nkava Kicukiro n'abakava Kimihurura kihatuye twageraga twiyogosheshereza hariya ku gisimenti nahagera bakambwira ngo mukuru wawe arahibaza kambwira ngo mukuru wanjye sinzi impamvu ariko niwe wari mubi nawe nibo bazaga baducanye inzara tugira inzara zizazubaka ba marume zizazinjira twajya muri sauna akambwira ngo mukuru wawe avuye hano abantu ariko bumva ijwi ryanjye yazaga agira interiviyu kuri radiyo bakampamagara bakambwira ngo se usigaye ukora muri ya mirongo mandoya bakavuga ngo n'amajwi yacu arasa ku buryo n'ejo bundi yitaba imana ku rubuga rw'abantu batuye mu kagari kacu nashyizeho ifoto n'abagore bamwe bakavuga ngo ariko ngo mbese ni sebagabo bapfuye abandi ngo yabonye umuvandimwe ngo ariko ngo basaga cyane njyewe simbizi nimwe mwabibonaga ariko abenshi ni uko batubwiraga ndizeye uretse uwo muvukano n'ibyo bimwe karakitesitike yari kuvuga twiganye pirimeri twatangiriye kiguruke twembi yewe baza kujya i Karongi turasubira tujya mu Gatanga ndamusiga ngenda i Bukavu basangayo musigayo ugiye muri kaminuza ariko urumva ko tuziranye turanacumbika no muri foye inzu imwe i Bukavu so abantu bamuvugaga ndibaza ko mbarusha kumumenya icyatangaje ni kimwe hari ibitangaza bibiri byabayeho urupfu rwa Ndizeye kubona Ndizeye apfa agiye kurebera ari no mu rugendo rurerure ibyo bintu ni ibitangaza iwacu twakuze kugeza kuri kuko nababwiye ko se yari yaramutetesheje yari umuntu wo gusoma no kwandika no kwandika akandika neza cyane agasoma ibitabo niyo mpamvu atajyaga yiga yaza agasoma ibitabo agakora amarezo akandika kandi iyo mubazaga ibintu yakubwiraga ari ibintu by'amateka n'ibindi kubera ko kuko iyo umuntu asoma akanandika resume de resume ni mwari afata cyane nkuko amateka yaranze ibyo kuragira nawe ukaza kugeza mu bihumbi bibiri na rimwe niho namutabonye inka ziwe igihe wazuhiraga n'umushumba n'igihe namubwira ni none aho bigera papa yarapfuye kuri umuntu wacu yarapfuye ndakomeza rero inka za papa ntawe urebe za azitwara kwa ba sekutera kuko byagenze ibintu by'inka ntiyari bagabo ariko kuva icyo gihe akundi ndibuka umunsi umwe yarambwiye ngo agiye kujya ruguru
nukugana wanya mungu mwagia mungu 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 kurele kisho tako wagira mwere kaza atumia mkira wako msikaga mungu kiwa kare ya nononi itaga hakuna mwe kugenda uratumuri ya mungu waza agira ya toya atikundu mwa mungu mba kumanya ama kurele kufichokie akundika ibi mtanga kakose alumusi nika kukumuga kuzino nongu za akacha kamena karugwe na wala Dimusango juga ada komedo sekolah sini tu sehingga bisa mengapa kuge di sini aku ada kerja. Berapa orang orang buat lagi? Ada orang makanya apa? Di sini ada kerja. Kalau makanya kui banyak kui banyak kui. Ada komedo kui banyak apa tu? Batu orang. Umvan di sini berubah. Jadi kurelinga. Akabar ini lagi. Kuge itu berubah nama. Iku aku di kaki. Nasuwa, kikwari gari mwose, nushake kuzawo nituminenge, ushobora kugwa mu bahari uri mu ndege, ugiye ahantu ntazi za Fuji cyangwa Hehe cyangwa za Panama, cyangwa za Papuas, nimba ariko Imana yakwandikiye, igari ryawe, aho ribitse, niho uzagenda. Ibyamurangaga byinshi babivuze reka byihorere nambuke ntege kurambira iby'urupfu rwiwe rero uyu muvandimwe wanjye umuntu yapfuye njyewe byarantabwiye kuko ntiyanasaze mu minsi ishize nari nagiye kwivuza hanze aravuga ngo agiye kare nyine ngo kurebe yari agifite rumwe nta kare nunda mu bikura kikare bikurebe nyuma y'amatora yabwo uzibizagenda ndamubwira ngo wewe uba ushaka kugikare ureke uzagende guverinoma yagiye umukobwa we yari afite nuko ndamubwira ngo kandi ntabwo ushobora kugikare ufite ubukwe bw'umwana atoyaye ati mfite inka nzagurisha oya hari iyo umwana w'umukuru wacu warudabagiza kumubwira ngo ugurishirize inka akohereza amafaranga ayohereza kuri Vodacom aramanuka yasezera ageze uvira arandika ngo yandike tugira urubuga rwacu duhita tumwandikira ngo garuka turengaruka turabyanze aragaruka ari umugabo utuye muri pulene yari kwambwira z'urwo rugendo ko yagiye akagarukira uvira ariko we ntiyamenye impamvu yagarutse twaramubwiye ngo tubishoboka karemi tuzi icyabayo nyuma y'aya matora tubanze turebe ko ngewe iyo yereke ubu icyo gihe aragaruka ejo bundi rero agenda ntabwo yatubwiye ariko inka ziba zagezeyo bakamuhereza amafoto ukuntu ngo zabaye neza yaratangiye kuzifata nibwo yageze umugambi wo kugenda kandi ajyana n'umwana wa mukuru wanjye yari azi ko ndashobora kumwemerera ko bagenda bombi bagafata inzira y'ikarita sinashobora baragenda bombi ariko umwana we yari abwiye mbere arambwira ngo arumva ashaka kugikarera ndamubwira ati se urumva ushaka kugikarera ruguru hari intambara ibuze namubwira ati ndaje ko baravuga ko hari intambara kandi ntabwo ikarera ni yawe ntibishoboka atureke biriya zira tureka twumva aho ingana kuko ko numva nta kintu kigutwaye nta kintu cyihutirwa inka ntizirwaye ntizigizwe araceceka yarambwiye ko ariko ugiye kumenya ugira ubwoba twari rwamagana ndamweho buke bombi bafata inzira bageze Uvira njyewe niho nabonye bandika bavuga ngo turaye Uvira ejo tuzajya kare nimubwira ubu ngubu na none yagiye kazamubwira ejo ariko ndagomba kumubwira ko atagomba kugenda bombi agomba kugenda umwe undi agasize ngiye kumuvugisha nawe yageze muri bato bamwe batatu ngiye kumuvugisha wapi kuviyo misaje yewe kugeza n'ejo bundi twasubiye kuvuga iyo misaje yewe niyo ya nyuma ibyo twavuganye twayivuganye mbere turi ko twabwirana kuko iyo twazaga duha amafaranga yo gutunga mukecuru no kumuvuza niwe wayagera so ibyo yanditse amafaranga yasigaye umwana asigaye kuri konti ya umwana za eretirari so twagiye ubwo rero aragenda icyumweru cyose hariya anenga inka ziwe zari zizi yahageze ku wa mbere ahava ku cyumweru abanza inka ziba zari hari amanura izo ngizo ngo azizane hasi kare ashaka azazane
izo ziraza ishami imwe ikirere cy'umweru aragenda agenda kutabariza izi mpanga ku kilometero 60 inzira ngo zigana intozi fose zigera kugira ngo abahanzi izi mpanga ararayo cye mu gitondo arasobanura inka ziwe araziherekeza ngo azamutse umugezi aho gukomezanya n'abashorezi yari yazanye bakuri karemi aragaruka kurya bavugaga ari nzi yakundaga kuganira birenze yazaga aherekeza abantu akava nk'aha iriya aherekeje umuntu bagenda baganira wasubiyeyo ahageze abantu batuye mu murango barabizi ngo bari bakubwiye ngo kabwiye gatoye haruguru agenda kuramusa akabwega baraganiriye aramusezeye ati ngiye gusezerana agenda agiye gusezerana agenda kabwega atoye hano niho mu nzira reka duhamagare kagengwa aze hano tumuherekeze aho ugenda dore inka zagiye aho ugenda gufatira moto ngo araza ngo ntagenda atavugishije kagengwa atabikora mu mugisha atamuhamagara araza ati niho tuba tureke dufungure ibyo byose kabwega yamubwiraga yaza kwemera kimwe muri ibi ntaba yarapfuye araza ati no gufungura si gufungura aramanuka akiragera gutyo mpakije iminota itatu n'ahantu yegeranye ati ayo ntabwo zasize yari akandagiye gutya babari hejuru batangira kubarasa bakabwega barihisha bose barakira nabo ntibarihisha ati natwe twari tutararira so nibyo navugaga igare ry'umuntu n'igare ry'umuntu kereke swa urupfu upfuye ubwo ni bwo warangije ntushobora kwicwa n'uruzi warandikiwe kubwira umunsi ntushobora kugwa ikigari warandikiwe kugwa karere so ngenda nahise mfataho umwanzuro ndavuga nti umuvandimwe wanjye ni ruriya rupfu yari yaragenewe kandi ni hariya hantu yagombaga kugwa ubwo rero dutangira kubaza amakuru njye bampamagaye saa tanu hari umudamu mutangamye uri hariya niba twari ko dukorana amenya yatashye umudamu w'inzobe wari wicaye hari barampamagara kuko dukorera hariya kuri iriya nzu bita mu nyamutsinda shaka yagize ikibazo nkanagenda ariko umutima uhita wikara ndamubaza wari umpamagaye ese bagize gute ati batewe babije ati niko bivuga umutima wanjye uhita umbwira ngo bapfuye kwirirwaho ku wa mbere ntangira guhamagara kareni gushaka amanimero iki uwo mwana w'iwacu nawe yari yagiye mu misozi atari netiwake ariko tuza kubona nimero z'undi mwana w'iwacu uriya mugabo wayo witwa gadi komeza kuvugana nabo umutima we uhita umbwira ngo ubwira abantu bakicaza guhamagara nyarugabo na bose ababwira ibibazo byabaye ngerageze murebe niba hari icyo mbafashamo bati turakurahira ubwo rero umunsi byirirwaho ku mugoroba bagezeyo intumbi ya ntagengwa yo barayibona ariko batarabona intumbi ya ntagengwa ubundi umwana w'umufumba bari kumwe atagengwa w'umurundi iwe arahunga baramuraza agera ikarere nimugoroba niwe watubwiye amakuru ariko akatubwira amakuru atugizeyo yapfuye murebe ati twirukanse duca hamwe ati baramuraza yikubita hasi ndamusigiye mu kanagenda ni nk'aho yiteze cyangwa yagize igihunga agiye kwikubita hasi ati naho mu ntuze isengera ntagengwa ati we bamurasiye hirya numvishije ko aboroga ati niba bamurashe muri ayo masasu cyangwa bamufashe bari kubamukubita ariko yaborozereye noneho bitandukanye ariko yarangiye ku mugoroba turagerayo bagerayo ku mugoroba hanyuma babona umurambo ubu ntibabona ariko baravuga ngo bageze ahantu basanga hari imigozi iciye ni nk'aho ba bamuhushye duhita dukongerwa ko bamutwaye babiri turaraho ku wa mbere ku wa kabiri komeza kuvuga basubirayo bajyana n'abasirikare ngo bagereyo abasirikare barabatanga turabizi kuriya muntu mufite kandi mugomba kumugarura nitutamugarura nimutamugarura na ziriya nka zose uko zakabaye ntabwo turi bushake baduye imwebwe baduye imwebwe twivunaho noneho barababeshya barababeshya barababwira umugore bahita azatega atega atuma umudarahari n'isaza n'agahinga
hatari ko baramucunze tukujyayo bahita bamwica kuko aracunze cyane ati nari mvuye muhinga naho ni amayeri bariko bagira kuko n'abana baho ngaho ni muri uwo mwanya kugira ngo abo basirikare badakora atake noneho babwire ba bandi batizoka kuko umuntu we uko ameze bari bamurangije ku wa mbere ibintu biraho amajwi garaza abantu bane bereko tangira kutubwira ku mutahari yatubwiye mbere mutahari ariko ndabavuga kuko basi barambabaje ndaza kuvuga uwa kabiri we niwe wambabaje wari umuntu umuntu ahamagara uwundi yampamagaye ku wa gatatu twarangije Kinshasa yarangije kukubwira abo ngabo bagushakire bavugana minisitiri aza kuvugana n'abajenesi ahamagara abajenesi baza kwitaba ahamagara umuntu ushobora kuvugana nawe aravuga ati uyu nguyu ejo azagenda atubwire ku wa gatatu atubwire niba umuntu ahari cyangwa adahari wa wundi araza arabahamagara kuko bari bakaze n'amanegosiyasiyo twarimo bayanze agenda ku wa gatatu aratubwira ati njyewe nigerayo nzahigereye nzababwira nzabanza mbaze mu muhanda niba umuntu yarapfuye bazamwira niba atarapfuye nzamugeraho mufate ifoto cyangwa mwarejisitire bibohereze muze ko atahari noneho mujye muri negosiyasiyo wagereye aragaruka kuri Yesu ati umuntu yarapfuye ubwo nyine kintu kiratangira ku wa gatatu tukumva ko umuntu yapfuye ntashye igiterane kirangiye hari ngeze mu nzira umuntu arahamagara w'inshuti arambwira ngo ntucike intege umuntu arahari aba mbere babatumiye bwa mbere ndibaza ko uwo munsi twarutana na pasiteri Sebikaho mu modoka ndamubwira ngo njyewe sinza nemera ikintu kidafite purefu sinza nemera ikintu kidafite purufu uwo wa kabiri arahamagara twari dutashye ndi mu modoka ndamubaza ati ese ufite iyihe purefu uraruta abantu bamwishe bavuze ko bamwishe ngwega ngo uw'imana iza gukiza ngo no ku munota wa nyuma iramukiza umukiza kandi yarapfuye bavandimwe reka mbabwire aba bahanuzi sivuga ngo ni bose badahanurira mu kuri nibabireke njye ndashaka kuzibonanira mu maso n'ayandi n'uwo mugabo murebe mubaze imana akorera nimba ari iyi uhamagara umuntu ukuzi sebagabo ufite nimero zawe muri telefone ukamubwira ngo murumuna wawe arahari kandi yarapfuye njyewe ubu twatumye yaratubwiye ko yapfuye icyo twadutegereje gusa n'umurambo reka nibuze rero dushakisha umurambo niwo twari twabuze kandi abo twawushakishirizagamo ni abo bamwishe umurambo rero bawutweretse ejo bamaze kuturya amafaranga menshi cyane amadolari 400 ariko fayinali baragenda barawufotora bawufotoye baravuze ngo bawubonye turababwira ngo dusubira kudiringa namwe mudafotoye muze mutwereke amafoto baragenda nyine barafotora bayiha wa wundi minisitiri yohereje barabitwohereza dusanga umuntu niwe imyenda turamuye dandifi so umuntu rero nuko byagenze yarapfuye nuko nyine bimeze reka rero nshimwe ndangiza nihute nashakaga kuvuga ibyo bintu kugira ngo nduhuke ku mutima cyane cyane ibyo tubara abantu batazi ndagira ngo imana mwazi izo bajya korora nuko reka nshimire cyane umuryango wa murumuna wanjye umugore we n'abana be bakomeye bariya siwo bapfakazi siwo mupfakazi w'iwacu wenyine urugo rwacu rwo mubasanga dufite abapfakazi benshi pe ba mama bacu asize bakuru bacu barumuna bacu kandi babasize ari abana bato njye murumuna wanjye hari umusore wari gutambutsa induze hano murumuna wanjye yasize umwana w'umwaka umwe n'amezi atanu ariko
arumu akawanya wakami na kwa rangi mungu musoro kutama sifoto wani mungu ya sizawa na watano mbiki njari na heka ni mwerewe ya kakabiyana ayuku awawa na kwa fitemu awozi kufu halimu ndu wakufu ya mirangi ya usizawani kama kuru aliko na wakumu ndu kufita awozi kufu so na kila zuru kilimu kupawa na wabibuze turahari ule sendawa njewo na kuzeristi abantu nishuriye abana babacika cumi n'abandi ni benshi pe ntabwo bari munsi ya makumyabiri ngeze hano mu Rwanda so abana bo biga ni babiri ntabwo rwose bazatanganira kugira nizeye nta kibazo gisigiye nta gacuriti sinavuga ngo nta na gitoya gihari cyo kuvuga ngo urugo rwanizeye nini kwa hali cho uzara nicho tuuze nye nye tutaza asura kukoni mufani mtu wani hali kubili jani mnogoru iwe na kiwa zota hali cho uzara reka nshimira ntarangira ndashimira mukecuru ko yihanganye nabyo ndabivuga reka mbabwire mwa bantu b'imana tuze tumenye icyo tuvuga mu gihe cy'umubabaro icyo tutagomba kuvuga mfite abantu barenga 50 yari kwampamagara ukubereka iyo atavuye yuko none se mama yari afite kontara ya ndizeye cyangwa ndizeye yagiye mu mwanya wiwe umuntu wese afite ubuzima bwiwe mama uzibereye imyaka yawe imana yamuhaye ni iyawe ntawe uzayisabira ndizeye yari afite imyaka y'imana yamuhaye abantu kwereka yakapfuye kwereka yakapfuye umwe yari ambabaje nawe umuze niwe kwereka yatapfuye yuko nawe yari amaze kumuba kenshi kandi ari hanze muri amerika aramu kwereka yatapfuye ngo nyoko koko warangana ariko kubera ko yari abaye wakera nabwira ni nawe uzafashe kureka agapfuye so tuze tumenya amagambo ahumuriza abantu tureke kugenda dusa n'abatondeka abantu bagize ibyaha ndashimira abantu bose ndashimira umuryango wanjye abanyabyinshi batubaye hafi cyane ndashimira abanyaburango n'abagabo bazabatuba hafi mu bibazo byose kabisa ndabashimira bivuye ku mutima nshimire abaturanyi banizeye nshimire inshuti ziwe abo biganye bose ibuka psp mubashimi segonderi bose bakomeje kuduhamagara n'abari hanze nshimire itorero rya fosifera twabanye nshimire n'itorero rya wezi badutije hano hantu mfite wenda n'abandi bafite nuko abantu bazahora bapfa bazira uko bavutse uko basa icyo ari cyo kuvuga ko umuntu ndakwica kubera ko uri umututsi wa mugore bazakuririmba ngo esu yo wapi biriya mbere biramumurya ye ko uri umututsi bamuza yari ayo mahoro umuhorohoro n'umufurere urigaramye apfa ikinanize ubututsi gusa ese kwa mwishe amaze abatutsi kishoboka kandi nta bantu bafite ubuzima bw'abandi mu maboko ku buryo wabarimbura bose n'ababigerageje ntibabishoboye reka imana ikomeze itwihanganishe twebwe turakomeye mwabibonye ikibazo dufite nuko twabuze umuvandimwe ariko ibindi ubuzima bugomba